ahangaha ni abaturage bo mu murenge wa Rugerero mu kagari ka Gisaba barimo barwana. Uyu mugabo bamwita Jean Claude, uriya mugore bamwita Aline Uwiduhaye. Abangaba rero icyo bari gupfa ntituramenya icyo bari gupfa, usibye ko Uwiduhaye Alice avuga ko umugabo we yariye irongi ry'umwana, akaba yamashe ati mbese kuki uriye iryo rongi hari amafaranga wari wazanye. Ubwo umugabo yahise amufata aramwadukira, batangira kuba barwana. Mu by'ukuri abaturage baho ngabo bakodesheje ntabwo bariyo, urabona ko aribo gusa bariyo, nyamara hakurya ku muryango urabonaho umwana wabo, uriya mwana usa nk'umugabo mu by'ukuri niwe bapfaga. Ese bigenda bite kugira ngo umugore n'umugabo babashe kuba barwana bapfuye irongi? Gusa amakuru dukesha gitifu w'umurenge atubwira ko mu by'ukuri abaturage bakunze kuba barwana, ariko nubwo bakunze kurwana ntabwo byari bigeze kuri uru rwego aho umugore n'umugabo bapfa irongi. Gusa turabanza tubasabe nyaboneka nimba mutarakora subscribe, mukore subscribe kugira ngo tubashe kuza tubagezaho video zose uko bwishe nuko bukeye, kandi nimutarakanda kunzogera ubashe kuba wakandaho. Ni nyuma y'iminsi mikeya aho uwitwa Olivier na Dansira bamaze iminsi barwana, kubera ko umwe muri bo yagiye koneshereza undi, nyamara habura n'umwe ubasha kwihangana, nabo baza kuba bafata amakote. Kuvuga ngo inzego z'umutekano zisanzwe bivuga ko by'ukuri abaturage nk'aba ngaba batabura guhora barwana, kubera ko akenshi na kenshi biterwa n'ibisindisha biyahuza. Tubibutse ko inzoga zikubaganisha kandi ushukwa nazo atagira ubwenge, kandi tubibutsa ko mu by'ukuri kunywa mu masaha y'akazi ari ibintu bitemewe, bityo abacuruzi ndetse n'abandi ba nyir'utubari barasabwa kutakoresha amasaha y'akazi bakoresha banywa ibiyobyabwenge cyangwa se ibisindisha. Kubera ko inzoga bazita ibiyobyabwenge, ukuvuga ngo inzoga bazita ibiyobyabwenge kubera ko iyo bamaze kunywa inzoga mu masaha y'akazi ntubasha kuyikontorora, ndetse hari n'abatakazi kubwo impamvu zo kuba banyoye inzoga. Nshuti bavandimwe rero, reka twongere tunyarukire hariya mu mujyi wa Kigali, ngo mu mujyi wa Kigali ngo ba nyir'utubari ngo barimo barashinjwa kuba bakwaka insimburamubyizi kureba abagabo baba baje kuruhukira muri aya mahoteli cyangwa se muri aya maresitora. Ni ukuvuga ngo umukiriya araza akababwira ati ndashaka uyu mwana w'umukobwa, uyu mwana w'umukobwa akababwira bati urasiga amafaranga n'aya mujyane, none araza kuba yagaruka. Ni nk'aho ibingibi bifatwa nk'aho ari icuruzwa ry'abantu, ariko ibingibi ntabwo byemewe kubera ko n'ubusanzwe ni icyaha gikomeye. Nshuti bavandimwe rero, turabasaba kugira ngo iyi video yacu niba mwayikunze muyisangize abandi, niba mwatwishimiye nyaboneka mudusangize abandi kugira ngo tujye tubasha kuba twagezaho video nyinshi zitandukanye kugira ngo ibintu bashe kuba byagenda neza. Rero aba bantu bakomeje kuba barwana, mwuko kurwana kwabo umwana wabo yari yicaye ari kuvuga ati papa na mama barimo bararwana, ariko wareba uburyo uyu mugore n'umugabo barimo kurwana bikamera nk'aho bari gukina umukino wa cricket. Ibi rero byatumye abantu benshi bandika comment nyinshi bavuga bati by'ukuri kuriya ntabwo ariko kurwana, ahubwo kurwana nyako ni ukurwana agakubitana ku buryo havamo n'umwe ujya kurega. Ariko by'ukuri mu bushakashatsi bwakore muri Leta Zunze Ubumwe z'ibitekerezo byanjye twasanze kuba abantu bashamirana atari uko biba biturutse ku kantu kanini, ahubwo biba bimaze igihe gitoya. Rero abantu bakibaza ati ese ibintu naza kuba byarangira bite, bizarangira bite kugira ngo amahoro abashe kuba yagaruka muri runo rugo rwa bano bagabo. Uwiduhaye rero akomeza avuga ko usibye no kuba uyu mugabo yariye ironji ry'umwana, avuga ko no mu buriri ataza abikora neza kubera ko iyo amugezeho aravuga ati ndinaniriwe. Rero ibi ni ibintu abaturage basamiye hejuru, bavuga bati mu by'ukuri uyu mugabo Claude niko asanzwe, ntabwo ajya akunda kugira ibintu byinshi, ariko kubera ko umugore we abivuze niko wenda bimeze. Ariko ntabwo twahamya amakuru nk'aya ngaya tutabashe kubigeraho bombi, dore ko bose bari barimo barwana, nta n'umwe abashe kuba yatanga agahenge kugira ngo
umwe abashe kuba yasobanura cyangwa undi abashe kuba yatanga ibisobanuro by'uko ibintu bihagaze. Uyu Jean Claude rero twegereye ababyeyi be baza kutubwira ko by'ukuri iyi mico batari bayimuziho, usibye no kuba bavuga ko yaba yariye irongi ry'umwana, kandi umugore akanavuga ko iyo ageze mu buriri ibintu bitagenda neza. Ababyeyi be bavuga ko by'ukuri uyu mwana wabo Jean Claude abatari bamusiho ibi bintu, usibye ko aribwo bwa mbere yabyumvishe. Bakomeje bavuga ko mu by'ukuri bagiye gukomeza kuperereza basanga ariko bimeze. Uyu Jean Claude akaba bamujyana ku ivuriro bakabanza kuba bamusuzuma. Mu gihe ku rundi ruhande uyu Uwiduhaye akomeje kuba yavuga ati by'ukuri nta wundi mugabo nshaka usibye umugabo uhaha, umugabo utagira ibyo by'umwana niwe nshaka. Uyu Jean Claude akomeje avuga ati nyaboneka mukunzi wanjye ihangane, ndaza ndahaha nta nubwo nzongera kurya irongi ry'umwana. Mu gihe umwana yaricaye hariya ku muryango arimo avuga ati by'ukuri icya papa na mama birimo birarwana, we yagize ngo ni ya mikino sinzi uko yavuze ati no ku ishuri niko dukina. Umwana yavuze ati yego sha yego sha yego sha, ni ukuvuga ngo umwana we yari arimo yogeza, muramubona hariya ku idirisha. Ni ibintu rero gusa ibintu nk'ibi ngibi inkuru nk'isi ngisi iyo zibaye mu midugudu y'iwanyu mutangira kuvuga ngo niko byahoze, ngo niko oya, ntabwo ariko biba byarahoze. Gusa reka tubanza tubasabe nyaboneka, hari igihe utari wakanda kuri subscribe, hita ukanda aka kanya kugira ngo nyaboneka ubashe gukurikirana video zacu, kandi ukande no kunzogera kugira ngo ujye ubona notification ya video zose dushizeho, kugira ngo ubashe kuba wakurikirana video zacu zose. Nshuti y'abavandimwe rero, iyi video iramutse hari icyo ikwigishije watwandikira muri comment cyangwa se ukaza kuba washaringa iyi video kugira ngo video zacu zose zikugeraho kandi zigere ku bantu benshi. Turabakunda rero, wowe witanze ukicara kuri kamera yacu ukadukurikirana, turagushimiye uri agaciro. Niyo utaduha amafaranga ariko ugakurikirana video zacu, icyo nicyo kintu cy'ingenzi tuba tubifuzaho. kandi nyaboneka twizere ko mukomeje kubana natwe uko bwije n'uko bukeye, kandi aho mubona twakosora mujye mutwandikira mutubwire muti ahantu wakosore kugira ngo natwe tubashe kuba twabagezaho ibintu bizima. Gusa turagira inama abantu bumva ko kurwana ari wo muti w'ibibazo. nyaboneka niba umuntu agukoshereje genda umurege mu buyobozi kugira ngo ubuyobozi bubakiranure aho kwihanira, dore ko ushobora no kuba warwana nawe ukaba wakurura ibindi bibazo, kandi ibindi bibazo baramutse baguhannye baguhana nk'umuntu wiyenjeje cyangwa se umuntu wakoze ibidakundwa cyangwa se ibidashimwa n'amategeko, bityo bakaba baguhana. Rero kugira baguhane nyaboneka ujye ubasha kuba wajya kurega mu gihe uhuye n'ikibazo. Mu gihe mugenzi wawe akoshereje genda mu buyobozi, ubwira abayobozi babwira uti by'ukuri uyu nguyu yamemukiye, none kuba yamemukiye nyaboneka nimudukiranure. Aho ngaho ubuyobozi buzabumva nta kabuza, ibintu byose ndakeka ko bizagenda neza. kandi nibiramuka bigiye neza nyaboneka uzishimire ko Uwiteka Imana abanye nawe, Nyagasani ari kumwe nawe, kandi mu by'ukuri nta kintu na kimwe Uwiteka azakwima mu gihe uzaba ugikeneye. Nshuti y'abavandimwe, twababwiraga tuti mukomeze mwishimire video zacu kandi mukomeze mugubwe neza. Murabona uyu mugabo Jean Claude n'umugore we Uwiduhaye, mu by'ukuri ibyo bari gupfa bari bapfuye irongi ry'umwana, ariko n'ubundi Uwiduhaye akavuga ati by'ukuri umugabo ntabwo ajya abikora neza mu buriri. Ibi ngibi bikaba rero ari byo byari bikuruye impaka, mu gihe ababyeyi b'abangaba bombi bakomeje kuvuga bati ntabwo uyu mwana wacu Jean Claude ibi ngibi tubimuzi. Rero nyaboneka ntugashinje umuntu ibintu nawe udashobora kuba wakora. niba ibintu bikunaniye nyaboneka turagusaba kugira ngo ujye ugenda ubwire bagenzi bawe, ubabwire uti nyaboneka mu rugo ntabwo biri kugenda uku nguku, none mbigenze. ntihari abazakubwira bati genda umushakire utwatsi tw'umukunde, abandi bakubwire bati
tuzaguha utuntu two gutuma amera neza. Ibi bintu byose bazabikubwira, ariko nyaboneka wibuke ko niba bikubwira nyaboneka uzamenye ko hari igihe bazakubwira ibintu ukaba wakwiyicira cyangwa